amahoro y'Imana bakunzi bacu aho muri abakurikiye Umurage TV ku isi yose aho muri mu rukurikirana abumva ururimi rw'Ikinyamurenge abumva Ikirundi n'Ikinyarwanda n'abandi bumva ururimi tuvuga tubahaye ikaze uyu munsi ni umunsi udasanzwe ku Umurage TV aho twakiriye icamamare umusani umustar umuririmbyi aratwika mugani w'abandi hano muri ni buja flava ni buja hit ni buja flava yes akora hano muziki hano i Burundi Bujumbura ni umuntu umenyerewe cyane azwi ku ndirimbo nyinshi zitandukanye umunsi wagira amahirwe yo kumwakira rero turamuha ikaze mu pati murakoze cyane bava uyidondora gatoya bava uyidondora gisani sibyo ukuntu bagira nyine urabona ko bakiri umukinnyi banigeze muri ekipe kuruta jongle rero batumvikanaga kwidodora muri sani ukaba witwa mufati patiotavo iryo ni izina ry'akazi amazina bwite y'ababyeyi ni gute amazina y'ababyeyi y'imuhira uyu muvugizi patrick ni amazina uyu muvugizi patrick hari abantu benshi bashobora kwibaza uvuka he urumurundi urumunyarwanda urumiki apare kumusani urumurundi urumurumuki apare kumusani uyu muvugizi patrick ni umunyamurenge kandi uri very proud biteye ubwo merci beaucoup cyane tukivuge gusa cyonyine ntitukivange ikinyamurenge amaje uragishobora cyane icyangiye kugira umutwe kumvira wese sinzigeze ntegura ndakivuga tubizi reka tucivuge nacyo ni na cyiza sirindi nicyo cyiza ni nicyo cya mbere ahubwo nicyo n'ururimi rw'umwimerere nyine rwa nyarwo ahubwo se ni uruhe ruruta ururimi rwacu simbizi baratubwiye wenda ko ruta ari umurenge nyine ariko mbona ari cyo cya mbere ikinyamurenge kiratwika ni cyiza cyane yego mupati uri umwe mu bahungu b'abanyamurenge b'abasani b'abasitari b'abaririmbyi bari mu ndirimbo za sekirare zatangiye gute ubwo ngibyo ni korari se byagenze gute bimeze gute kutabwiye mu makorari n'abantu ni korari ntabwo nayigiyemo kuva na mbere wenda hari abantu banibaza ngo ni ukuntu bazi kuririmba mbese ngo barashyire mu makorari n'ibintu nk'ibyo ariko icya mbere umuntu ni impano imana iba yaramuhaye kandi impano ikurikirana n'ukuntu wowe wumva yuko ikurimo ukumva yuko ariyo ugomba gukora gusoma yo gukora ibyo abantu bamushakaho urabona turi mu mafamiye nyine yacu abanyamurenge usanga n'umubyeyi tuje mu ikorari nk'abandi tuzigera gute ariko imana ishimwe yuko n'umusaza kabisa bitabura kandi arabyumva biteye ubwo kubyo rero kuba atabyumva wenda nabikora nabi nabi ariko arabitabura cyane ndanabishimira rero kuba narabaye muri iyi n'indi ndirimbo za sekera ni kubera yuko nabikundaga urabizi natangiriye no mu ndirimbo za gospel biriya bintu rero ntabwo byambamo cyane niyo mpamvu mbese muganira kandi ko gukora ibintu bitandimo uyu mwanya undi gutakaza nawe wifuza ari niyo mpamvu nyine nahisemo gukora sekera gukora ibyo numva nshaka ko hari aho nigeze kumva ngo papa wawe ni umupasiteri nibyo cyane umupasiteri none ko bino bintu muri sosiyete yacu bavuga ko umuntu yaguye yarahangutse tubyite gutyo yarahangutse kuri izi ndirimbo z'isi mugani wacu noneho papa wari na pasiteri reperezanta bizahuye gute n'ibyo bintu papa wari umuvuga ubutumwa wowe wabigiyemo gute yabyakiriye gute wabaye ikirara cyangwa ubwo rero iyo myumvire papa ntayagira iyo ngiyo ifite abantu babivuga ariko umusaza w'iyo myumvire ntayo bino bintu bihuye gute n'uburara cyangwa bitandukanye gute n'uburara kuko turashaka sinzi ko mbarije neza uyu ni umwe rero uyu ni umwe
Ah, Citro. Uzi na Citro. Yeah, kwa Citro ni kiasi sawa. Tu kazungu. Inzoga sinzizi. Ni bora. No, narimba shiye. Bina bintu za bihuye utemu burara cyangwa bitandukanye utemu burara. Aho bihuye mu burara. Uburyo rero bitandukanye n'uburara. So, abanyamurenge. Uburara bavuga. Bitandukanye n'uburara busanzwe bwa nyine uburara tuzi. Nyamurenge shaka kubona ifite nka dread director. Buriya ngo yabaye mustar, ngo yabaye kira. Iyo abantu ufite dread ngo yabaye mustar. Hanyuma tubwire
Buja Flavor ni industry ya music ya ni Burundi imeze gute bakwakiriye gute urabona imeze donc ni gute ndane muri yo bimeze gute bakwakiriye gute n'umunyamahanga kandi ariko ukora nyine mu ndasi ya ni Burundi mbere numvaga bigoye none ngiye gukora indirimbo si ariko indirimbo imaze kujya hanze nga magana ni abantu baba ati birakaze indirimbo nyine yewe ndi mfite na views nyinshi gusoma abantu numva cyane indirimbo ifite ibihumbi ijana birenga kuri YouTube abandi bakiri muri za mirongo numva turatandukanye bigaragara yuko banyagiye neza nabona nabashimira kuko ntabwo bagize ngo nitugira gutya ngo turashaka kumworora agakura kamera neza kuba cyo agahita twihagana iki ni igihugu nagiriye mu mugisha mwinshi yanagikuriyemo kuva nkiri mu peti muri demi ibibazo n'ibindi gushyika no kuri uyu munota uva umugisha nagira uzakora ku gihugu cyanjye ukore n'ubuyobozi bw'abantu nicyo kintu nifuza ese ufite ko umuziki ntugire iwabo ntugire ubwoko ntugire umupaka ntugire iki umuziki nifata nk'ikindi gihugu ni igihugu gitandukanye n'igihugu umuntu aba atuyemo gifite amategeko yacyo umuntu ashobora kuba ati amategeko y'igihugu ndimo niyo nzogenderaho kandi nta kimenyane kiba mu muziki hari abantu benshi bakorera umuziki muri amerika atari abanyamerika abantu benshi bakorera umuziki n'ahangaha i burundi hari abandi batari abarundi kandi bakiriwe neza pe bivuga ngo igihugu cy'u burundi gishobora kubera ko gikora neza kititaye ku bintu nk'ikinyamwuga poromosheni mu buryo bwose wifuza urakoze cyane ikindi kibazo nari ngize ngo mbaze ariko ndabaza abandi n'abafana bawe ndabizi ko ufite abafana benshi ari mugeni wacu ari mu Burundi n'abandi batandukanye n'abanyarwanda ubushize nigeze mu mboko uri muri bantubol ni nebo ni meza w'umuziki jisite urimo hari indani cyangwa uwo uje buri umukiriya gusa niyo usanga bantubol rero nyine ukuntu bimeze nagiye nyendo mu ngiye kuririmba bakunze kuba byanjye umuntu wa mbere avuga ati umuntu uri guhogoza gutya nyine nari mukiyeho yicaye muri saro uwo ni fizo wabwe ni deze avuga ati amaze gutangira kuririmba urumva yari muri saro nyine ndamutse ndigendera muri saro ngiye kuririmba gitangiye akazi nyine araza akinga we niba uri guhogoza gutya usanga n'umuntu hari uburyo usanga n'umuntu wo kongera isuku ariko ku musozi mpande wacu ni umudugudu wacu ni neza ni neza tubazi abanyamahanga ni ukuvuga ngo nyine hari ukuntu tugira ubwoba ko bati cyamamare ashaka kuba abonye ko umeze neza se mbanza no kuguma ho gato ariko ahita asubira inyuma akomeza kwiririmbira mu kanya hagaruka indirimbo ko ikomeje kumvuga ese ko izina ryo kumvuga se buranye ariko ni nyuma ari ngewe uzi yuko nshobora kumva indirimbo ya sekira nka korera mwose uzi ariko nkagenda ari imbere indirimbo z'abantu benshi barimba gospel muri eglise nka bati ibi ni ikiba ni ibyo bari ntageze gutya bari kurira ni umuntu wese uzi ariko biriya mukarira byo byo uzoza umbere hari ukuntu nyine wumva yuko hari ukuntu wumva nyine indirimbo baba bavuze nk'iki yo mu rusengero hari ibihema ni byinshi bidukoraho urukundo yose yadukunze kugira twitangiye akaza agapfa ku musaraba wumva nyine gutyo ukumva n'amarira yose ukuntu umuntu yiganye natwe turizwa n'urukundo yose yadukunze ikaduheza imana yo kurengera abantu yiremye yabo yesu gute hariya muntu yesu gute tubona nk'uwamubwira abantu bazaririmba urukundo abantu bavuga ngo indirimbo z'imana nizo guhimbaza imana kuko imana niyo yaririmbye si urukundo rw'imana se baririmba natwe turirimba urukundo ntabwo ari ntabwo ari none se niba ari abantu batandukanye imwe yatandukanye nawe nuririmba akarimba urabona cyane cyane ko umaze kubona izo feedback indirimbo yawe yitwa cyane yatucaka nabonye urugo rw'umugabo rwari rwatandukanye biriya rero ni ibintu byarimo bigaragaza umugabo gito ariko wita aravuga ati ibintu nkora ntabwo ari byiza ibintu nkorera madamu ntabwo ari ko yakagombye kuba abaye hari byinshi
mutima kandi harabandi akamburana byinshi yakagombye kumbona kandi atifuza kubona undi rumuntu noneho rero muri ako kanya avuga ngo iyo ndirimbo nshuro yari igamije kubona ko umugabo yitaye agasaba umugore w'imbabazi bagasaba kubana neza iyo ndirimbo yafashije abantu benshi hari umuntu wampaye amafaranga menshi cyane yo kwishimaumugabo ariko n'umugore twabaye urabumva yuko igikorwa icyo ari cyo cyose gishobora gutuma abantu basubira mu buryo ni cyiza n'umwana iragishyira ni cyiza cyane yaba niba hari ubundi bashobora guhuza n'abantu batandukanye niba muzana batandukanye ahubwo nawe selo nuko nawe nyine ahubwo ni twe tuba duhuza abantu rero niba utazamuka cyane kandi iyo iwe bakeneye ibye ntabwo siza kabisa tuzana abantu iyo duhuriye iwacu bakoreranye hari igihe bitenga bonyine hirya nyine ugasanga niba ari umuntu uri kubona cyane umuntu atenga abantu si twebwe magana ane n'amakuru zozana pasiteri bivuga niba nyine nta mutsinda reka dukomeze hano muri indasitiri y'uburundi cyangwa se umuziki wawe uba ufite iyihe viziyo urashaka kuzongera hehe urashaka kuba umusitari umeze gute mu minsi izuba kuri international life muri iyi nyine ukomeye gukora ibintu by'abanyarwanda bizwi ku rwego rw'isi kandi pe nzabishikaho rero kubera ko nkunda umuziki hari ibintu byinshi nisakirikiramo bavuga ati ngomba gukora uko bishoboka kose mu buryo buke mfite ngomba kubukoresha ku buryo buke mfite nibwo buzanye byinshi cyane kugira ngo bwere kure rero ufite ibikorwa byinshi ushobora gukora bishobora no kubumwara amafaranga menshi cyane kubera umuziki ariko kubera yuko mukunda ngomba kubukora kandi nzi neza yuko ntaho ngeze siho natangiye bivuga ngo wanatangiye nifuzaga kuba ngeze ahantu bivuga ngo aha ngeze nawe wabonye ahandi ugomba gushaka kugera ahandi ushaka kuguma kuzamuka ni ingazi ku muzamuka waba ufite management ihoraho no nta management ufite ahubwo ufashe abana y'ibara natanga kari mu kasha yatewe ko ni kasha kasha nari ni kashi mu ino iyo ariko kashi cyane cyane kashi ku ndimi uje neza neza nawe wumva rero ariko nk'ibikorwa mba mfite kubakorera ni abantu b'imuhira barabe wumva rero barabumbiye ko umuntu uri ikiganiro ndabikunda bamubwiye ndabizi ko uri umwe mu basanyi cyangwa abasitari bacu bakunze kuba nubwo ndakunze kujya muri sekire cyane kubera ko mvuye muziki nawe njya muri muziki n'itangwa ni nini noneho nkabona feedback nkabona komeza abantu nyine ufite abantu iyo ahiye kuma ahubwo ntugerayo bizaba indirimbo kandi turabifuza guteza imbere hanyuma mupati tugana ku musozo dufite umwanya muto tuzumvira kandi tubonane ha iwacu muri kongo aho tuvuga habaye ibibazo by'intambara tutazi iyo zaturutse birasenya igihugu duca abantu abantu benshi bari ku misozi abandi bari mu buhunzi ariko ijwi ryawe nk'umusanyi niki wotereye niki wabwira abantu bari mu bibazo bimeze bite sirito urabona ubu nyine ku isi hazwi cyane cyane umunyamuziki n'umufutubolero bari abakinnyi b'umupira w'amaguru nk'ubu wambaza perezida wa brezil ntabwo ntumenye perezida wa argentine ntawe nzi ariko mesi ndamufana ariwe cyane abaririye nimba mubiri muze umubwira ndamufana hari n'abamanika amafoto ye mwiza iyo ngiyo ni imipira yiwe si muze umupira cyane ariko ni kuba mbasora kubera mesi twera turatandukanye noneho mesi ndamuzi kubera ko hari icyo akora nkamenya n'abaririmbyi benshi ba davido ba bande yandi bari aba nigeria na bose ndabazi ariko uwongera aba perezida wabo ntabwo ntabwo kubera iki hari icyo abasanyi cyangwa abarinzi bakora ijya kure cyane gusura kuzura abantu bayanga cyangwa se nawe nk'umuhanzi w'umunyamuryango ni ijwi rya buryo kuri kugira ngo utabaze bari mu kaga cyangwa se bibaye umushoro guhagarara ikintu cya mbere tuba tubabaje cyane n'ibyo cyane kuko nitwe tuzi uburemere bwabyo bikomeye kandi tunababazwa nk'uko tuzi ko hari agateka kazi na muntu
kandi hari umwe n'amashyirahamwe kuri iyi si ajeje gukingira abantu ubuzima bw'abantu bari mu kaga abisire bahabiriye n'ibibazo bizwi ahantu hose barabivuga ariko ayo mashyirahamwe nyuma wenyije imiki badashobora kuvuga ngo batuvuganire mu gihe twirirwa dusemerera tuvuga ibyo ni ibintu bitubabaza cyane tukibaza kuko niba kuri iyi si hariho umugabane tuyifiteho cyangwa se niba isi izi ko ubwo bw'abanyamurengero biratubabaza cyane pe kandi dushaka turasaba yuko ubu turengera ibibazo tuba duhura na byo si twe tuba dutangiza ziriya pe twe tuba twiturije birababaje cyane ikintu twasaba abantu babijijwe ni uko baba bafite n'ijwi rirenga wenda ry'abahanzi kuko hariho umuhanzi arashobora kuvuga ariko hakaba n'undi muntu ushobora kwitwaza iby'umuhanzi cyangwa akaba yakoresha ibyo kubera ko afite izina runaka twasaba yuko badutabariza amahanga akanyonya bakadufasha kabisa kuko ntabwo biba ari ibintu byiza kumva yuko muri iki gihe umuntu ashobora kwicwa azira ko ari umuturage w'umupfubyi akaba wakwicwa kuzira yuko utuye mu gihugu cyari igihugu cyacu twese ariko abantu tukibanamo si abana beza nabo ni ibibazo bazamenya ukuri nyuma kandi nibamara kumenya ukuri nyuma bazatahura yuko twebwe nta kibazo twaba twifitiye bazicuza gusa ni ukuri n'imana yo mu ijoro dufashe kuko nishoboye byose kuba ibibazo zarangira kuba abana b'abantu turagerageza uko dushoboye ariko hatabayeho ukuboko kw'imana n'imana niba ari gutunganya zose tuba tubabaje cyane muri ibi kandi buri mu dusabira n'abayiriya kwihangana imana iratabara vuba cyane urakoze cyane hanyuma nk'umuhanzi nk'umuririmbyi hari aho numvise byari bampamagara nyine ko hari indirimbo bategura barenze b'abanyamurenge sosite rero niba nyamukanzura izasohoka mu gicumbi cyiza ubwo bigaragaramo ufite umwe uruhare barabimbwiye bambwiye hirya hejuru basaba nyine ko na bamwe mu buzima bizatangira igihe bizatera bambwira iminsi isa n'iri inyuma cyane bivanye n'uko ari ibintu bakubwiye wowe ku munsi w'ejo ufite tariki hari ahantu uzasimbura urugendo rw'akazi ni akazi uvuga ngo iyo ufite vuba bishobora kuzaba naragiye nicyo kibazo ariko kubibamo njye n'ubundi numvaga baramutse banampaye bitinosi kuko ndabyifuza cyane kuko igikorwa cyose cyo gutabariza ndi imugira ugomba kuba mu bantu bafata iya mbere kuko n'ubundi naragikoze bizaba indirimbo yitwa sevuni ni ukuvuga ngo numvaga mbyifuza cyane ariko kandi urugendo rwo ruba ari ibintu biteguye kandi urabona n'ibindi iyo usibye biba bipfuye ariko nkawe nka mupati nyine nko muri iyo nzu y'ipesoneri nta yindi nzu ukora ibyo ya mbere bumva zari bigifite nk'iyi nzu wambaye ayifite ayifite ntawe uretse iri hari indi ifite ntarashyira hanze kandi nziza cyane yo gutabarije ya merisigo ya irimo amagambo avuga ko no kugeza ku mwuka wa nyuma tuzaguhanira agaciro kacu murakoze cyane mupati akabazo kamwe nta gahunda ufite gusosora muri gospel cyangwa se kuzoririmba basi abantu bakwitegura cyangwa wabiye gospel nshobora gucishamo abasohora indirimbo imwe na cyane cyane ko arizo mfite ntashyize hanze ndateganya yuko hari n'igihe muzumva mbahaye ariko si vuba ntibabyitege none ariko nzabibakorera kubera yuko hari indirimbo zanjye nyuma yuko zifite mesaje igomba aho nzaba ntari nko mu mabwiriza bazajya bazikoresha zihambiye merisi boku urakoze cyane reka dusoze tugushimira ariko nizere ko urwo rugendo tuzitega korabu twitege korabu urwo rugendo rw'iyemo urugendo rw'iyemo yaba birashoboka birashobora kubera yuko ni ibanga ry'akazi ariko nabwo birashoboka muri iyi nzu yagiye ajyana n'impano nta kazi urakoze cyane yandoshye cyane kandi
umurage TV mwabe n'abantu bakunda mutati Octave mukore subscribe kuri channel ya umurage TV kugira ngo dukomeze dufasha ikubona n'abantu tuba turi gukorana ibikorwa dufasha cyane ari mpamvu namwe bakunda abasanzwe abanywanyi b'umurage TV namwe muhite mugenda kuri mukwate Frontex Official mudutwike cyane bizaya subscribe tuhenda uzabakanga Abayagiyemo kubera impamvu zitabaturutseho muze mukuru impamvu z'ababyeyi
Singurwa ni mazuri mbago spell, wewe tayari yuzamu, unuvuri kile, kanda tayari kariere ya, unuvua hita kumwa. Ningomba kumwona kwa hiki muri mo, fiku ta kora na, fiku ta wanga mira, au tuye, fiku ta wanga mira, muri mo, fiku ta wanga mira wanga, na sisiete. Arukwa kina chotezi mbere, we support you, tulawa shiriki chani. Leo mrakodo chani mpati. Yeah, I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Next time.